naragenze ndabona da ejo rero nako nakubwiye ngo wake muri umuna amafaranga warayamwatse ngo narayamwatse umvise ntarayamwatse wewe witwara neza agenda ugiye gushaka abitwara neza nyine bagenzi bawe inzara nimara kuguheregeta mu gifu yagiheregese neza nibwo uri buze kumbwira icyo gukora nge nta kibazo mfite wumvise Nese sheri kutama amafaranga ngo njye guha ntabwo nayo isaha zigeze amafaranga asaraga ngo ngo iki amafaranga ndayibagaho sawo n'icanga ariko ntukambire ngo amafaranga urayibagaho wicanga wabyo wabuze ukagenda ku kazi se uzajye wirirwa wicaye mu ntebe nayo nze gusanga munzi ko hari n'ikintu ufite nurangiza ngo amafaranga urayibagaho nimba bishoboka hari ahantu uzi wayatsindiye mu mubiri wawe zana icyuma makubagire ndumva ufite ibibazo ngibibazo cyane rwose ubuse uri muri urigira guca winanura uzi ko nawe inzara simbona uyindusha nta nzara mfite wowe mpa amafaranga njye guhaha nta mafaranga mfite ariko nkubwo ubundi ibintu umbwira biba byumvikana ni gute uzabyuka wicaye ukaryama ukageza saa yine wanabyuka ntujya gushakisha warangiza ukaza kukwirwa wicaye mu ntebe ibyo se barabirya wowe se waraye uhagaze ngo naraye mpagaze inshingano zawe ni izihe akubwira se ubwo nabyukira rimwe nawe inshingano zanjye ni izo kubyuka ngenda reka kandi uri umunebwe wa mugabo naragenze ndabona da ejo rero ntabwo nakubwiye ngo wake muri umuna amafaranga warayamwatse ngo narayamwatse wumvise ntarayamwatse ariko uzaba uzi ko ukeneye umuntu nurangiza ujye kumwihenuraho wiyemera n'imifuka yawe yaratobotse ubundi se kuba uzi ko iyo ushaka ikintu wemera ukaba wapfukamira n'umuntu ariko ukamukuraho icyo ushaka ubundi se kubera iki nta bwenge uzi njye nagushatseho ikintu umva paka ngikugure hariho ugiye kwiyemera ngo ubuhumbi ngo 40 ngo ubuhumbi bungahe nurangiza ngo nta mafaranga ufite noneho nzagenda mpfukamira umuntu aniye hejuru ngo ariko unarinda akunya hejuru wahagurutse ukajya gushaka akazi cyangwa ukajya yewe nk'igishoro ngiye gukora wumvise ureke kumbwira ngo nahagurutse ngiye kugisha ngo ngwiki ariko ubundi gihe hari n'ibintu nibaza ubundi iyo uramutse wicaye uba wumva ko umunsi uri bugende ute nta kintu kiri hano mu rugo mbese umunsi ni njye mana iba yawupanze ngo ni wowe mana iba yawupanze ubuse imana ifashe wifashije imana izava mu ijuru imanura amafaranga uyatoragure muri basaro yanyu icara utegereze rero nibiboneka biraboneka n'ibitabo ubu rero ugiye kwicara mu ntebe utegereze ngo imana iramanura amafaranga muri saro ya porofesa ariko ufite imyumvire ntushaka kurya ugenda uzi ko ufite imyumvire nk'iyasavimbi ntushaka kurya ugenda ujye kubishaka ngo njye kubishaka cyane ndabishaka heze narakubwiye ngo mpigishoro utanda kwiyemera ngo ntabwo wacuruza agataro ngo ntabwo wagira gute ariko ubundi bite byawe umuntu yashaka no kwikora mukamuca intege wagiye se hari uwagutangiriye warangiza ngo amafaranga ngo mugure umuntu wawe ngo ngo kutayamwaka ubundi se wiyo mwaka nta muntu wari ufite nagiye kuyamwaka nsanga wamututse wamuhindanyije wamwihenuyeho ubundi niyo umuntu ari buguhe ikintu wamwihenuraho kuri akaba kiguhaye nakubajije ngo umbaze ari kumbaze iki umuntu ajya kunnya hejuru se ngo ni amafaranga akunnya hejuru wese wagiye witwara neza niba ukeneye umuntu ni gute umubwira ngo ibihumbi 40 bwiwe ngo ntabwo ukeneye kandi uba ukeneye wowe witwara neza agenda ujye gushaka abitwara neza nyine bagenzi bawe inzara nimara kuguheregeta mu gifu yagiheregese neza nibwo uri buze kumbwira icyo gukora njye nta kibazo mfite wumvise ngo yewe ntacyo mfite nagenda nkajya no kwa mama nkavuga ko mvuye mu masengesho mbarye wowe se urarya he iyo ni akazi kawe dore porofesa yaragogo mutegereje ngo amafaranga ngo ava ngo mu nka ye porofesa se ubundi niwe usanzwe ungaburira reka nkubwire tubicunze neza wabona ari nawe ukugaburira mu nka zawe ese ubundi wowe ko mbona ufite telefone kuki batanyuza kuri telefone yawe mbese ikibazo kiri ikibazo kiri he wakuye amaboko mu mifuka ugakora ma
ukareba n'ejo hazaza uko bizagenda. Komeza ucurangira abahetse. Turangira abahetse se nago curangiye. Komeza kabisa. Umuntu w'umugabo. Nakubwiriye. Ubuse ko manuramuka wicaye gutyo turi babiri nitwa batatu bizagenda bite? Uzayemera umwana ari gukurira mu matwi? Umwe azajya wabo n'undagi wabo. Kaze mpamagare soso ndebe ko hari cyo yamfasha ndabona umugabo yambanye gufuka. Alo? Alo? Uyi soso bite? Nibyiza. Wageze mu rugo? Ngeze mu rugo ariko sanze nta naba hari tu, nta muntu sanze mu rugo. Musuri nyuma y'urugi? Nyine ndi nyuma y'urugi ndicaye ngo mbategereze ndebe ko baza. Sha ihangane. None se soso? Kara. Sha ko nagushakaga. Wanshakaga? Urashakira iki se? Ndagushakira iki urumva nta buri kintu ngushakira soso? Ego ku mana yanjye. None se uragira ngo bigende gute? Sha ni ukuri nagushaka cyane kandi hano. Urashaka ko ngaruka aho ngaho se? Nise kugaruka hari ikibazo. Sha ihangane rwose pe ndumva nge nashika kuza aho ngaho. Eh? Nta gushaka kuza aha ngaha. Ariko rero burana hari ikintu utaje utekereza. Buri kanya mushaka nzaje mu rongo nasuhutse nagarutse sha wapi pe. Ndumva maze kuharambirwa kabisa. Kuharambirwa ndabyumva ni ngombwa ariko mfasha basu uze nyine nkubwiye. None se ikintu ushakira wakimbwire kuri telefone hari ikibazo. Akusoso ubwo nimba ari akantu ushaka kukubwira nshaka kugusaba akantu gato yako umfashe urumva ibintu byose najya bivugira kuri fone cyane agwa bivugira kuri fone ndabyumva ariko reka nde dushaka kandi hantu twahura ataraho ngaho mu rugo rwose ndumva nge ntashaka guhaza ubuse turahurira hehe ko urahari hari uhano ruguru ya muhano mukayira nyene mukayira eh ntugakunde ko tuganira mukayira soso nta muntu uri butwumve icyo ushaka urakimbwira ariko ntabwo nshaka kuza aho ngaho mu rugo rwose ubuse abantu bazajya babona nama nza mu rugo bazajya bakeka ibyo bundi. Aha, shase ko mba mbona umugabo yambanye igufwa, igufwa ariko rimwe ritanatemeka. Reka. Aha. None se kandi ibyonge mana njyako si bya muri urwo rugo rw'iwanyu ngiye burandabira bikananchanga. Umva soso ngize imana nkagira imana. Umva nkabona ngarutse mu rugo rasha anyemereye kurwinjira. Umva ntarwa nazongera gutekereza. Muto ugeza aho wifuza kugaruka mu rugo koko n'ukuntu numva gushaka umugabo. Ushaka umva abagabo baragwira. Uwo mfite ahangaha nimba umva sinzi ko sinzi kumva aremye cyanjye uriya mugabo wawe namupinze hakiri kare nkimubona cyangwa ashaka nsanga uriya mugabo we aba nakwira arakwemera ngo afite inka mu cyaro nta niza afite nawe uko warabyumvise ugata n'urwutari wambaye ugahita ugenda ukamusanga. Shasa so nshobora kuba narashigukiye ubusa? Washigukiye ubusa rwose uriya mugabo njye mbabona ibintu byose avuga harimo uburyarya no kubeshya. Ariko se ibaza umuntu w'umugabo ubyuka yicaye mu ntebe yipfumba se umva tukarebana akayura nimba bagira ngo njyewe ni njyewe warya njyewe yarananshaze ntashobora gukora amaboko mu mufuka ngakore reka n'umugabo witere aho ngaho ngo profesa ngarohereza amafaranga ngo yihaze. None se profesa arumva yuko ari uzamutungira urugo cyangwa yemeje kugushaka azi ko profesa ari we uzajya umutunga nyine ngo amafaranga ngo y'inka ngo anyura ngo kuri telefone ya profesa iriya yose ariko njye mba mbona ari njye nyine abivuga njye nkaceceka ariko ntabwo nahita mfobya umugabo wawe nawe umukunda sibyo ariko ni ukuri ugomba kureba kuri ugashishoza urumva ugashakisha wenda uburyo nawe wakwirwanaho nk'umuntu mukuru. None si ubwo ngubwo uwo mugabo we mutangiye bimeze uku nguku nta n'umwaka muramara nawe uri kumva numara kubyara kuko azagufashe umwaka wavuze n'amezi atanu njyewe icyampa profesa akava mu mahugurwa mana namubaza imva n'imvano z'uyu mugabo nimba atari ukunyiyemeraho koko. Rega umuntu ni mugari wenda buranawe wasanga atazi imico yiwe uburyo se yamuyoberwa ari mukuru we ntabwo yamuyoberwa wenda byinshi yagiye akubeshya yakubwiza ukuri sibyo ariko se
igihe ataraza kuko mana yanjye uburi kumva biri buze kugenda kuvuga ngo uragaruka kwa Rashiri kwa Rashiri wumva naho ni mu muriro kabyaro ni mu muriro uko byagenda byose ni kwa mama ubwo se ndamubwiye nti sibwo ko tumaze ko turi babiri nti twa batatu bizagenda gute ngo umwe ngo azaje iwabo ngo nundaje iwabo umwana nzabyara ubwo ngo za wenda zamujyana nanjye nge kwa mama ubwo surumva ubundi urumva ari umugabo ufite ibitekerezo uziko ibitekerezo byo bicuramye aha uramugaba se ko yaravuze yuko ntagikumwe mwateye ntasezerano mufitanye biranashoboka rwose kashobora kukwirukana ukagaruka kwa mama wawe ibyo ngibyo ntago byantangaza aha yakanyirukana ubundi se biriya ni ibiki umva urushako rwa muri iyi minsi mana we ndarurambiwe ndamutse ngarutse natuza nta n'ibintu bya ariko narabikubwiraga rwose ukavuga ngo nuko ngo wamuntanze ngo uri bwana ngo mwabaseti narabikubwiraga ibyo uramugabo nge uramugabo ni naramurebye kare ariko se ubundi ndangije ndabikubwira uravuga ngo nagashya ari nakugiriye kandi mu byukuri ntashya ari ni nakugiriye nakwifuza ko wakuba kukagira urugo rwiza ntashya ari nakugirira ariko nimba ubona byanze wenda uzambwira ikintu nagufasha kugira ngo ugaruke mu rugo gusa ntago byoroshye umfasha mana yanjye nyine mba mbona bitoroshye ariko nanjye se oya nanjye no mu rugo naza ninjira nk'ifite amahembe yasaze mbica mbica mana yanjye oya oya mutanukuri ko imana ihangane ibyo bintu byo kuvuga ngo kwica ibyo bintu urabizi kutwite ukeneye kumera neza ugatuza kwikuramo ibintu bya stress kugira ngo n'umwana utwite amere neza uzi ko umubyeyi atameze neza ntubigira ingaruka ku mwana maze uravuga gutwita ngaseka kuko mana nta gutwite mbese urumva nabuzwa n'iki ufite umugabo none se kubera iki nkubwira gutwita ukaseka we nuko binshimishije kuko mana sha turahura rero ndumva ntari buze aho ngaho sibyo turahura hari haruguru wa mukayiri wacu nta kibazo reka nkure ko ubwo ngubwo ni mu kanya to sawa kandi hangane mama sawa aha